You need day-to-day inspiration stories of the Munsi. Nobody in the future. Stay charged. Tukwakumishi. Igihe kimwe hari umugabo w'umukene ndetse akagira ubunebwe bwinshi mu giturage kimwe ariko akagerageza buri munsi kugira ngo abone ibiryo ariko atabikorera adakora cyane kugira ngo abone bya biryo byari bubashe kumutunga iki gihe yari azi ko ibyo yakora byose ari ukwibonera ibiryo igitondo kimwe mu gihe yari atembera muri icyo giturage nibwo inzara yamwishe afata umwanzuro guhita yiba urubuto rwo kurya mu muribo mwari umwegera icyo gihe Akimara kubigerageza kugira ngo arwibe akirufata umuhinzi nyiri urwo rubuto abaramubonye atangira kumusatira uyu nguyu nawe yirukangira mu ishyamba ryariraho kugira ngo yihishe wa muhinzi wahingaga za mbuto uyu yaragerageje kwiba igihe yirukaga ajya mu ishyamba nibwo yaje kubonamo wolf ishaje ifite amaguru abiri yonyine bivuze ngo nta maboko yagiraga Ikigera yitegereje aribaza ese iyi wolf ifite amaguru abiri yonyine gusa ibasha kuba yabaho gute ibi nibyo bibazo bidasanzwe yibazaga muri iki gihe akimara kugera mu ishyamba kuko iyo wolf ntabwo yabasha kuba yakirukanka ngo ibashe kujya kwihigira kuko ubwayo ntiyari bubashe gukanga izindi nyamaswa uburyo cyari bubone ibiryo kwitunga gusa nubwo ari meze gutyo iki gihe yari yishimye iryohewe n'ukuntu yari imeze nta kibazo yari ifite Nyuma nibwo yaje kubona inare isa nkaho iri kuza isatiraho bari bari hafi yawo nawe aho hari yo wolf ifite amaguru abiri kandi yo nare yari ifite inyama mu kanwa kayo izi satiro ngaho iki gihe uyu mugabo w'umunebwe yaje kurira igiti kugira ngo ubwe yikize ariko ya wolf kubera ko yo itabashaga kwiruka kugira ngo yikize ntabwo abashe kwiruka yagumyeho iguma hakanya gato kuko nta handi bwayo yari buhungire kuko ibyago byari bisa nkaho bisatiriye gusa uwo mugabo amaso yagumishije ku ntare ndetse no kuri ya nyuma yari ifite mu kanwa kayo uwo mugabo w'umunebwe yari afite amatsiko ndetse yishimiye kugira ngo abanze arebe kuko niki gikurikiraho gusa iyo ntare ikimara kugeraho nibwo yabonye indi wolf yari iraho hafi yirukanyira kujya kuyifata itita ya nyama yari ifite mu kanwa yisigaho ya wolf ifite amaguru abiri irayifatira intare ijya gufata indi wolf uwo munebwe yakomeje yitegereza buri munsi uratekereza ko imana ishobe kuba yarapangiye buri kiremwa cyayo kuri iyi si ibintu byayo byo kubitunga nikubwe yatekerezaga ubwo yatekerezaga gutyo kinari gaburiye ya wolf ufite amaguru abiri bishoboka kuba nawe ashobe kuba yabona umuntu wa mugaburira gutyo aramutse ategereje nkuko bisanzwe iki gihe yavuye aho ashakisha no kwicira ategereza byibuze niba nawe ashobe kuba yabona umuntu wava kure akaza kumugaburira akamuhereza ibyo kurya Aha yahiciye iminsi isaga ibiri yose ategereje ubuntu ushobe kuba yamuzanira ibiryo aramubura neza iki gihe nta muntu yigeze abona kandi yarategereje igihe kinini cyane mu gutegereza kwe iki gihe yaje kurambirwa nyuma inzara iramurambira imumerera nabaza kuvaho mu kuvaho ngaho yaje guhura n'umusaza umwe w'umunyabwenge mu nzira agenda amubwira buri kime cyose ko cyagenze ndetse abaza uwo musaza arimubwira ati ni kwa musaza we umunyabwenge niba imana ishobe kuba yakereka imuhe ikagirira imbabazi wolf yamugaye kubera iki itabasha kunyereka imbabazi nanjye umuntu nkanjye nibyo yibazaga abaza n'uwo musaza w'umunyabwenge bari bahuriye mu nzira sage old man Uwo sage old man cyangwa se umusaza w'umunyabwenge aramusubije ati nibyo koko imana yapangiye buri kiremwa cyayo imigambi yayo ihora kuri buri kimwe cyayo gusa birashoboka ko nawe uri muri iyo mipango bibye imana yagupangiye bivuze ngo nawe ubwo uri kuri iyi si ufite byinshi imana yagupangiye uretse ko ushobe kuba warafashe ibyo bimenyetso ukabifata mu buryo bubi kuko imana itigeze kwifuza kugira ngo nawe umere nk'iriya wolf yamugaye bivuze ngo ntabwo wakakira imigisha imwe nk'iya wolf imana yifuje kiba wolf nawe ikaba yarifuje kuba umuntu ntabwo byahura
ahubwo Imana ikaba yarifuje ko byibuze umera nk'intare, ukaba ugomba kwishakira ibyo kurya ukabishakisha hasi hejuru kandi bikaba byaboneka. Ni ku munyabwenge yamusubije. Bivuze ngo no mu buzima bwacu hari igihe iki gihe nawe gishe kugera mu buzima bwawe, bikaba ngombwa ko nawe udakwiye kumera nk'iriya wolf yamugaye itegerejwe kugira ngo ibone imigisha yari yose ishobe kuva kure, ahubwo nawe ukwiye kuba waba nk'intare ukajya kwishakishiriza ibigutunga ibyatumerera neza mu mubiri wawe. Ndizera ko inkuru ndetse rizo gutuma umera neza mu buzima bwawe kandi gira byinshi kwigisha. Mwifurije byinshi kugira ngo ukomeze kuza mu buzima bwawe kandi uzajye wigira buri tutuntu tw'ubwenge Imana kugishoni. William Future, TikTok, Instagram, William Future na YouTube subscriber on. Ndabukurikira cyane.